Ujya mvuga na salamu alaikum, ibi muraza kubyumva ko nanjye sinema yanjye aha mba nitonze. Ndetse n'umwana wanjye mushyashya yitwa Mr Madimbi Madiba, comedy 5 kwa 5 Madimbi gucu aguruka mbwe ni hakurya hakurya, areba i Nyanza na na Bujumbura. Madiba ni impumyi muri iyi minsi, urebe dore impumyi y'iyi minsi, dore impumyi z'iyi minsi rero, impumyi z'iyi minsi mw'ibarabara, impumyi gucukaza cyangwa n'abari hangano sa cyanwa n'urwanga rwawe rwinshi. Madimbi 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 nareba aha ndaca wangu birakunda cyane. Sa cyanwa abona Madimbi, sa cyanwa kuri Madimbi, sa cyanwa mama yangu ni nyamwe mu musenzi, ni uruzingo yikunda rero, ni uruzingo mega n'amapataro bashyizeho ubuguru ni nka kirida, amaboko ni nk'imishito, urebe ko nameze nyagasani. Madiba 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 ku nshongo, Madimbi dimbi Madimbi, urabubona iyi musenzi Madimbi afite inoti, umuntu wambaye kositimu wanga ndamusaka imana imana mu nzira tugenda tugenda kwa kaburimbo. Iyi miduka n'inyumva wangu, izi modoka ubona basenze kuki batabona ko ndi kugenda kwiriwe, bimeze bite ko byakomeye cyane? Madiba Madiba ewe Madimbi Madimbi barabara, uyu mwana mu minsi iri imbere shaka umukino akomeye, modoka modoka arambuka Madiba n'agakoni Madimbi gucunga araza cyangwa yamutagatifu umugenga ndamwiba banga mfite n'inote ngenda nabibonye. Umusinzi wambaye kositimu atareba bangu birakomeye cyane, uyu wambaye kositimu atareba bikomeye. Uyu muginga ubundi ku mugani ko n'abanyambuka kaburimbo imodoka zo ngo tikishije afata akanoti wa muginga ntareba, ubundi reka mubwire, uri umwana w'uruhinja umuhaye inote za senyisa n'10,000 ahitamo 10 000. Akantu uzakiga nta mwana ureka inoti. Madiba Madimbi hakuno iko mbona hari ikintu ndi gutsitaraho kesi kiriya araje kungikandagiye kirasyonyuka mama yangu. Nta kintu kindeba ko numva nkanagiye ikintu wangu kunoti tambora kirashyushye kirashyushye, ikintu cyantwika wangu iyi mari yawe, ariko sinanayo nawe umbonye ko ishyushye timbo ntabwo nayisiga, ariko ntabwo na mana mbari ukansayidira nubwo ndi impumyi nkayifata ntareba indahijyana, ariko barabeshya inoti sinayisiga, inoti nayijyanye ndakabona amafaranga wa musozi barakubeshya wangu ku note wapi nawe usozi ku note wa aha nagiye wangu mumyi irabona ku mafaranga ku mafaranga musenzi sha, haleluya amena. Mwicana nyene vraiment kiragiye 1000 canje nyene kiragiye mbone ku n'amaso yiwanje. Naze ndetse impumyi 1000 kubera amafaranga nzize barabara iyi si bona wanga agiye yareba amafaranga agiye yareba. Cara nyene. Nta maguru nta maboko inoti iratibitse, ni Madiba Madimbi comedy sensi sha. Ava arazi kwiruka kweri. Azi no kunyaruka afite akanote. Arazi kwiruka. Aba yanyweye esanse. Reka nda ariruka. Kuza ndaraba izindi mpumyi zigira ngo ni impumyi. Afite n'amazutu ahita abona. Uri. Impumyi zirabona ku note n'ikimenyimenyi ku cya 10 nta munyabyaha utabaho ku ipesa aha.